Ntabwo ari we mbwiye, ni aka gashege kari kari hano. Wenda kubwira ni ibintu bikomeje kungora. Noneho nari nabashyiriyemo imiyaga, nabihoreye, n'abahaye agahenge, ariko aho bigeze ndimo ndakubana imitsi yo mu izosi. Uzi ko izosi ryashukutse hejuru yo kwirirwa mwigira ibirimarima mu mihanda? Kandi ubwo ngubwo ninde ujya gukora mu mifuka ya rubanda ugenda ku mwanya wa mbere? Ariko nakubwira ngo ndongora ndongora, ugahita ngo abagabo barabuze, ntwara gahoro. Ntimwabuze rwose, muruza, ahubwo muri ba namumaro. Ariko abasore b'iyi minsi, kuki muri ba namunoza koko? Nta soni? Umuntu azababwira ageze hehe? Yewe. Imyaka 30 ubu ntihagije kugira ngo mushyiriremo imiyaga, mungirire agahenge.